Nongeye kuba nabaha ikaze aho muri hose, nizere ko amahoro y'Imana akomeje kuba yabana namwe. Waba uri hanze y'igihugu, muri Tanzania, muri Kenya, muri USA ndetse no muri Amerika, aya makuru agiye kukugeraho ubyihanganire kubera ko ni amakuru ateye ubwoba. Mu by'ukuri nibasha kumva ururimi rw'Ikinyarwanda uri hanze y'igihugu, urabasha kuba wasobanukirwa icyatumye uyu mudamu, umuperezida wo muri Tanzania, yaza kwitaba Imana. Mu by'ukuri ni amakuru atarasakara hose, ni amakuru atugezeho kano kanya, tuyasomye ku kinyamakuru tubona ko ibintu byahinduye isura. Muri ino minsi bamaze igihe batanga amakuru bavuga ko perezida wa Tanzania kuyobora ari kuyobora nabi cyane, bimwe by'abagore, biga ingamba y'uko bamukura ku perezida kugira ngo igihugu cyabo kibashe kugarura umutekano wari uhari Magufuli akiyobora. Mu by'ukuri bari baravuze ko Magufuli agomba gusubira ku buyobozi cyangwa se bakangaza undi bakamutora kugira ngo barebe ko bagarura umutekano wabo. None aka kanya twumvise inkuru mbi ngo uyu muperezida bamugambaniye, noneho ngo yitabye Imana. Ni ukuvuga ngo iyi nkuru itangaje benshi cyane, ni inkuru itarasakara hose, ni inkuru idutunguye natwe twumva dusheshe urumeza, ariko nubwo bwose uyu muperezida atatuyobora, ariko natwe tugize ikibazo gikomeye cyane, twumva ko bishobora guteza n'indi ngaruka. Mu by'ukuri ndihanganisha Abatanzaniya bari kumva n'Ikinyarwanda, mwihangane muzabona undi, kubera ko n'ubundi ntabwo mwari mumushaka kugira ngo abayobore, kubera ko ngo yatumaga umutekano muke utera kubera kumusuzugura ndetse bakamwijogera kubera ko ari umugore. Murakoze cyane, mbaye mbashimiye.